Nk'aka kanya nta n'umukiriya wari wanjye se koko boss ariko nta byanditse, ariko ntapfa kuzinjira hagize n'ubigerageza, nkubwije ukuri atakiramo utuntu twa cinshwana. Akira man, akira. Abagore, abagabo. Oh no! Sohoka jya. Urishyura se ushaka kurya nk'undi watanze 100 sha? Ese mwana, wowe urayita make noneho. Atanze. Save ibintu nawe unkoreye ntabwo ari sawa. Twipangira ibyunguka. Ako nari agatekerezo, ibyo bimbwira tubipange. N'igitekerezo cyanjye, ugiye kunkorera advertisement. Nareba rero ukora kumenye ko wampemukiye. Nyine kugenda ushishikariza abantu kugana hano iwanjye ko toilette zaho zihari, 300 bari kwemerwa. Ibyo nabikora, ariko se gahunda zijyanye n'ibihembo byo byagenda gute? Mvuze si ubizi? Nyine nawe nk'uko ubizi, ibihembo ni abindi. Uzaza nimugoroba boss amaze kugenzura, uzi ukorera ubuntu, birumvikana. Aho rwose nabikora, kuko maze iminsi munyishyuza nkabaha menshi, ngo nagenda mvuga ngo 300, 300, kuko nagakora. Ako kantu wa Ah, ubwo ibyo byo byatunganye zo zariye. Sawa, uzabinkorera man. Sawa, rero nzabikora kabisa. Me cayó. Goma bimeze bite? Komera, komera cyane, ibiciro byakubiswe hasi. Byakubiswe hasi byikize? Nta mayinite se ko ariyo nshaka? Aya man, nabonye ahantu ha makeya. Amake? 300 ma, kandi aho ndabizi ntihagucika. Ntawe, ntabwo ibintu uri kuvuga ndi kubisobanukirwa. Oya, ni 300 nyine mubwire. Hariya hirya aho hari ahantu Master Veva akora. Ujya muri toilette ni 300, iyo ari ngombwa aranakugarurira. We! Kuko atazi no kuba yibeshya akayagusubiza. Mbega Aho hantu- isi no. Ahantu ngo hagucaho. Mbega isi ngo irambana ntoya, 300! Ahubwo man, uzi n'ikindi? Eh. Reka nze njya kuzanaho mu rugo iyo Sawa. poromosiyo ntabwo. Yego man. Ya, kandi wiriwe neza. Mbese wagenze ute se uyu munsi? Reka turebe. Ampa amafaranga make kandi mbona bazujuje. Bose harimo bagiye banyanganya akamya kabiri akamasenga. Reka da. Senkani. Ariko unyumvira nkinjiji kweri kweri. Cyane cyane ibyiraha hirya mu baturanyi. Ubutaha sinzasanga ariko bimeze. Yego boss. Umenye ko tuba twashoye. Abakiriya, abagore haruguru, abagabo hepfo. Muryoherwe, muryoherwe. Iyo mukuru wanjye aranyishyurira. Ntari nawe musaza barakwishyurira. Diego. Man, wavuze ko ari 300 se? 300. Harya 100 tugabanyije gatatu ubwo ni kangahe? Ariko ubwo byasaba mashine, narebe, reka nyaguhe yikomereze. Ntabwo bizana ama wari umwamwe mudatinze, ari umwe muba mukeneye. Sawa. Fasha kano gafone, iziwe sinago nzizi neza. Abannyi beza nibo n'ikundi badatinda, bigaragara ko bari imege. Nawe uri kunoga sibyo abakiriya gutya? Umpaye ka gafone gato. Oya, banza unyishyure, banza unyishyure. Tumwishyure. Nyine ndakwishyura kuri MoMo Pay. Oya, nyishyura. None se ko mbuze Ah, boss, igiceri? uranyishyura. Eh? Uranyishyura. Nyine reka nkwishyure kuri MoMo Pay, nta giceri mfite hano nona. MoMo Pay ni ibiki? None se ubwo uragira ngo bigende bite koko? Oya boss. Kuri MoMo Pay ubundi. Oya, ndabyanze. Si ugurana amaherezo? Ah ah. Se wagiye wumva man, wagiye. Kwanza ubundi wese ko na boss namukuramo. Kuramo, kuramo, kuramo. Guzi ko ubundi iye sigariye aho ngaho. Kwanza mpereza n'iki gikapu, ndabaza ngo mpereza. Byose Ubundi urabyanga. uzajya munyamanga. We, ngiye kampani nkorera mutsigeze hano. Iramaze. Wewe bahita bagufunga. Iramaze we. Inkweto, umupira, ingofero mbereye aho koko. Hasi se wambabariye? Kubabarira iki? Urasigurije, urashaka no kunyambura, ndabyanze. Nanjye utunda turyamo make. Bose harimo bagiye banyanganya akanya kabiri akamasenga. Reka da. Asaba noneho nabaheye. Nigira hirya. Icyanga gukwita.